Umugabo wiyirukaniye umugore we, uwo ndamutsindiye. Muta. Karame. Karamirizwa imihini kagwe mu kuzimu. Ntabwo nari nababonye. Kabonera ubu. Muratega. Gatega umusazi agiye kwirinda. Uragenda wubitse uruhanga nk'uwubitse icyobo mu musarani. Ni ukuri ntabwo nari nababonye pe, munyihanganire. Njyana kwa Bosiko. Bosiko si wona, ntabwo mpazi, ntwara iriya muri za Kabuga inaha, ntabwo mpamenyereye. Ni kwa Bosiko mu Kibutura, nuko yambwiye, yampamagaye. Ubu se ko Yataye. hari umuntu nigeze kujyanayo nkaba nzi uruhande rwayo, ntiuremera ko nituhagera turabaza? Ntabwo mpazi neza. Cyeshya ibyo kuba utahazi, waba uhazi, waba utahazi, icyo mpfa ni uko unjyana ukangeza kwa Bosiko mu Kibutura, ugenda ubaza paka wangejeje. Ngaho icara aho tugenda, ariko ubwo ndabaza ningera hafi yaho. Yanga Imana ikunda abasazi.